umwami yegamiraga asubiza uwo muntu w'Imana ati mbese naho Uwiteka yakingura amadirishya yo mu ijuru bene ibyo byabaho? Aramusubiza ati uzabirebesha amaso ariko ntuzabiryaho. Bakunzi bacana imbaraga z'ubugingo, muraho neza, mwaramutse neza. Mwami Yesu nashimwe cyane. Nitwa Mukandengo Laurence, nongeye kugaruka tuje kuganira ijambo ry'Imana rivuga kugarurirwa ibyacu twanyazwe cyangwa se ibyacu byasaruwe mu mirimo y'amaboko yacu tudahari. Rero tugiye kuganira kuri iri jambo ry'Imana, turisanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami, ibice 8, umurongo wa 1. Dusome, haravuga ngo kandi Elisa yari yarabwiye uwo mugore yazuriraga umwana ati hagurukana n'abo mu nzu yawe ugende usuhukire aho uzashobora hose, kuko Uwiteka ategetse ko inzara itera ikazamara imyaka 7 mu gihugu. Nuko umugore arahaguruka abigenza atyo, akurikije ijambo ry'uwo muntu w'Imana, ajyana n'abo mu nzu ye asuhukira mu gihugu cy'Abafilisitiya amarayo imyaka 7. Reka twongere dusome nanone muri iki gitabo cya kabiri cy'Abami, ibice 7, umurongo wa 1 tugeze ku wa 2. Haravuga ngo Elisa ahanura yuko bagiye gukira. Elisa aravuga ati nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka avuze ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indego y'ifu y'ingenzi izagurwa shekeli 1, kandi indego 2 za sayiri nazo zizagurwa shekeli 1. Ariko umutware umwami yegamiraga asubiza uwo muntu w'Imana ati mbese naho Uwiteka yakingura amadirishya yo mu ijuru bene ibyo byabaho? Aramusubiza ati uzabirebesha amaso ariko ntuzabiryaho. Mwami Yesu nashimwe cyane. Iri ni ijambo ry'Imana. Twumvisemo umugabo witwa Elisa, twumvamo n'umugore, twumvamo n'umunsi Elisa yahanuragamo gukira. Imana ishimwe cyane. Nuko rero uyu ni Elisa, umukozi w'Imana, umuhanuzi w'Uwiteka, yakorerwagamo n'umwuka w'Imana. Uyu mukozi w'Imana rero igihe kimwe yari ari mu nzira agenda ajya kuvuga ubutumwa ari kumwe n'umugaragu we Gihazi. Hanyuma ngo bahoraga baca ku irembo ry'umuntu w'umushunemukazi, umugore wari umukire cyane aho ngaho i Shunemu. Noneho ngo uwo mugore aramwitegereza, urumva yahoraga amunyuraho buri munsi, ahari wenda akamusengera cyangwa se wenda yamwumvaga abwiriza, ariko Bibiliya itubwira ko ngo yahoraga amubona atambuka. Ngo nuko abaza umugabo we ati mbese bariya abantu b'Imana ko uriya muntu w'Imana ko ahora anyura hano buri munsi, ntabwo twamwubakira inzu, icyumba cyo hejuru, twamutegurira icyumba cyo hejuru, tugashyiramo igitereko cy'itabaza, tugashyiramo n'imeza, tugashyiramo n'uburiri, umuntu w'Imana akajyaza akaharuhukira? Nuko umugabo arabyemera, bategurira umuntu w'Imana ahantu azajya agera agiye mu ivugabutumwa, akaruhuka, akarya, agasenga, akongera akagarura imbaraga, agakomeza umurimo w'Imana.
uyu muntu w'Imana rero bimukora ku mutima. Umunsi umwe abaza Gehazi umugaragu we, aramubaza ati mbese uyu muntu watugiriye neza ingana gutya twamukorera iki? Nuko Gehazi aramubwira ati yewe, ati nabonye icyo bakeneye, ati nabonye nta mwana bagira w'umuhungu kandi barakuze, we n'umugabo we barakuze. Nuko aramubwira ati genda umamagarire uwo mugore. Aragenda aramuhamagara, aramubwira ati mbese nkumarira iki? Ashaka kumenyekana mu banyu, twakumarira iki? Undi rwose aramubwira ati kumenyekana ntabwo, kumenyekana mu bakomeye si ngombwa, si byo nkeneye, njye nakoreye Imana, cyangwa se numvaga nanjye nshaka gushyigikira umurimo w'Imana kuri wowe, nta bindi rwose. Yumvaga yaranyuzwe, yumvaga yariyakiriye kuba atarabyaye umwana w'umuhungu, yumvaga kitakiri ikibazo. Nuko noneho Elisa aramubwira ati ariko buriya umwaka utaha nk'iki gihe uzaba ukikiye umwana w'umuhungu. Nuko uwo mumama bibanza ntiyahita abyakira. Ni kuriya natwe tujya tubwirwa ijambo ry'ihumure, watekereza ibyo waciyemo, watekereza ibyo wari urimo, ugasanga ibyo bintu biragoye kubyakira, kumva ko byabaho. Ariko Imana yacu ishobora byose, igitanga icyananiranye, igitanga cya kindi umaze igihe kinini usengera, watanzeho imbaraga zose zishoboka, ukaba utarabashije kugishyikira. Hanyuma arangije ngo barigenda, aramubwira ati ariko ati muntu w'Imana rwose ntabwo byari ngombwa, njyewe ndashaje kandi nta kibazo ufite. Aramubwira ati oya, umwaka utaha nk'iki gihe uzaba ukikiye umwana w'umuhungu. Nuko rero cyagiye kiragera, wa mwaka utaha uragera, wa mugore abyara umwana w'umuhungu. Ariko Bibiliya iratubwira ngo amaze kubyara umwana w'umuhungu, ibyishimo bimaze kuba byinshi, bumva banezerewe, bumva rwose Imana bongeye kuyikunda bundi bushya, ngo nuko wa mwana arapfa, agira agahinda. Ariko ngo ahita abwira umugabo we, arabwira ati shakira indogobe yihuta cyane, unshakire n'imatambiko nshyireho, ati nihute ngende njye kureba umuntu w'Imana. Aramubwira ati se mugore rwose kugiye mu gihe cy'imboneko, iki gihe kitari cy'imboneko y'ukwezi, ugiye ubaye iki? Aramubwira ati wowe bimwe. Ntiyatangaza ko umwana yapfuye. Hanyuma ajya kuri ya ndogobe, arirukanka ajya gushaka umuntu w'Imana. Umuntu w'Imana ari we Bibiliya itubwira ngo yitwaga Elisa. None wa wundi wamuhanuriye ko azabyara umwana w'umuhungu. Noneho ngo arangije arirukanka aragenda, umuntu w'Imana nawe amubonera kure ko uwo mugore aje kumushaka. Nuko ngo abwira Gehazi ati genda umutangire mu nzira, umubaze ngo habaye iki. Gehazi aragenda amazi ati mbese ubaye iki? Umugore ati oya, kuko umugore yari azi neza uwamuhanuriye, yari azi neza uwamuhanuriye, yari azi neza uwamuhesheje wa mwana. Noneho aravuga ati oya, ati njye ndashaka umuntu w'Imana gusa, nta kibazo mfite. Yanga kwinyanyagiza, yanga kuvuga inkuru mbere y'igihe, yanga kubwira uwo atakagombye kubwira. Buriya iyo tugeze mu kigeragezo, akenshi rimwe na rimwe usanga ubwiwe n'umuntu ukamubwira ikigeragezo cyawe, ukakimubwira ntacyo ari bugikoreho, ukakimubwira ari uwo kucyamamaza, ukakimubwira ari uwo kukwishima hejuru, ukakimubwira ari uwo kuguca intege. Rero uyu mugore yatunze umwuka w'ubwenge mu buryo budasanzwe, ngo nuko yanga kubwira Gehazi. Yari yamenye neza ko Gehazi ari umugaragu wa Elisa. Yari yaramenye neza Elisa uwo ari we. Yari yaramenye ko Elisa ari umukozi w'Imana uvugana n'Imana kandi Imana ikoreramo. Nuko aramubwira ati ndashaka umuntu w'Imana. Hanyuma aragenda, amugeze imbere aramubwira ati wa mwana yapfuye. Nuko Elisa aramubwira ati byabaye ngombwa ko Elisa
ari wuza araza ngo amwubararaho, amazuru ku mazuru, amaguru ku maguru, amaboko ku maboko, mbese ngo amwubararaho. Ariko yarabanje aravuga ngo nagende nawe ngo amukozeho, ngo atuma Gehazi ngo agende ngo amukozeho inkoni. Gehazi rero aragenda, niba yankoni yarayigenje ate, ariko kubanza yarakubise cyangwa se yaragezeyo yarangije gucika intege, ariko yarabikoze umwana yanga kuzuka. Kubera ko imbaraga zikiza zari mu muntu w'Imana, zari mu kwizera kwa wa mugore ko umuntu w'Imana wabikoze, wamuhanuriye ko umwana agiye kuvuka kandi bikabaho. Yumvaga connection cyangwa se igitangaza cyo kuzura kiri muri Elisa. Nuko rero Elisa ariyizira ngo amwubararaho, Bibiliya iratubwira ngo amwubararaho amazuru ku mazuru, umunwa ku munwa, amaboko ku maboko, inda ku nda, amaguru ku maguru. Nuko umwana aritsamura, ngo yitsamura gatatu, arangije abwira umugore we, abwira Gehazi ati bwira wa mugore aze afata umwana. Ibyo rero byatumye noneho hazaho umwana amaze kuzuka, byatumye Imana izana undi mwuka, amubwira ati nubwo umwana muzuye, umwana arazutse nibyo, ariko hari n'ikindi gisigaye. Iki gihugu kigiye guterwa n'inzara imyaka 7. Uwiteka none aravuze ngo hagurukana n'abo mu nzu yawe, ugende usuhukire aho uzashobora hose, kuko Uwiteka ategetse ko inzara izamara imyaka 7 mu gihugu. Nuko umugore arahaguruka abigenza atyo, akurikije ijambo ry'umuntu w'Imana, ajyana nabo mu nzu basuhukira mu gihugu cy'Abafilisitiya, amarayo iyo myaka 7. Uyu mumama rero cyangwa uyu mugore, njyewe ikintu namubonyeho, cyangwa se nkurikije uko nasomye ijambo ry'Imana, uyu mumama yagiraga kwizera gukomeye cyane kandi akagira kumvira. Ntabwo yinangiraga umutima, kandi yizeraga neza imbaraga z'Imana ziri muri Elisa, zikorera muri Elisa. Urumva umuntu yari amaze gukora ibitangaza 2 bikomeye. Cya mbere yamuhanuriye ko agiye kubyara umwana w'umuhungu ashaje, aramubyara. Ikindi cya kabiri noneho yari akoze iki gitangaza, aramuzura umwana yapfuye. Ni ukuvuga ngo ibintu Imana iduha cyangwa se umugisha Imana iduha, Imana ishobora kuduha umugisha w'ikintu runaka rwose ubona ko ari Imana yagikoze, ariko gupfa ntibikibuze gupfa, kuko ibikirwanya biba ari byinshi, ibikurwanya biba ari byinshi, bidashaka ko utunga uwo mugisha, ibidashaka ko wishimira muri uwo mugisha ni byinshi. Niyo mpamvu rero uzasanga akana kawe kapfuye, niyo mpamvu uzasanga umugisha wawe uyu munsi wapfuye, ntawe uhari, wagiye. Ujye wongera usenge, wongere ugire kwizera, wongere ugire imbaraga, wongere wumvire ijwi ry'Uwiteka, umwuka wera w'Imana, hanyuma umwana azazuka. Iyo atari Imana yamwishe, iyo atari Imana yakuyeho wa mugisha wawe, uragaruka. Iyo atari Imana yamwishe, arazuka. Ibimwica ni byinshi, ibimuhiga ni byinshi, ibishaka kuburizamo umugambi w'Imana ni byinshi ku buzima bwawe, ibishaka ko uhora ubabaye ni byinshi, ibishaka ko uhora urira ni byinshi, ibishaka ko winyanyagiza ni byinshi, ibishaka ko uvuza induru ku gasozi ni byinshi, ibishaka ko utakira n'utagatakiye ni byinshi. Ariko Uwiteka Imana nyir'ububasha, ya yindi wizeye kuva kera, ya yindi wemeye, ya yindi waciriye bugufi, iracyari Imana. Yo izi neza ibigukwiye, kandi iyo igiye kuguha, iyo irambuye akaboko gukora, ntawe uyikoma mu nkokora. Ni ukuvuga ngo rero umugisha Imana yaguhaye ntibikuraho kugeragezwa, ntibikuraho gupfusha, ntibikuraho kubura ikintu cyari cy'umumaro kuri wowe. Ariko iyo uri kumwe n'Imana neza, ukayumvira, ukayizera mu bumana bwayo, ni ukuri mujye mwizera Imana mu mbaraga zayo, mwizera Imana mu bubasha bwayo, mwizera Imana ishobora byose, nta kijya kinanira. Icyari cyapfuye kirazuka.
cyari cyapfuye kirazuka, icyari cyagiye kiragaruka. Hari ijambo ritubwira ngo nzabagomorera umugisha ngo mubura nk'umubukwiza, riri muri Maraki ibice 3. Haba havuga ngo gutanga icya 10 n'amaturo, ngo mubitse aho ingesi n'inyenzi bitagera, ngo nanjye ngo nzabagomorera, ngo maze mwirebera ukuntu nzabagomorera imigisha yo mu ijuru. Imana igomorora umugisha yakuremye, ikakuremera umwana w'umuhungu. Umwana w'umuhungu asobanura ibintu byinshi. Ni umuntu w'imbaraga, ni umuntu ukoze mu buryo bw'ubumana, ni umuntu uremye mu ishusho y'Imana nyirizina. Uyu mwana w'umuhungu rero ni ikintu cy'imbaraga, ni umuntu w'imbaraga, cyangwa se ashobora kuba atari umwana we wapfushije ukaba wabuze ikindi kintu cy'umugisha. Ni ikintu cy'imbaraga, ni ikintu cyari gifite runini, ni ikintu cyari gifite ibyo kivuze mu buzima bwawe no mu gusenga kwawe. Ni urwibutso rukomeye ruri hagati yawe n'Imana by'ibyo Imana yagukoreye. Nuko rero arasenga, Elisa arasenga, umwana arazuka. Nuko Imana iyo atariyo yongeye kwisubiza icyo yaguhaye, irongera ikakigarura. Kuko hari ijambo rivuga ngo nzabasubiza iby'inzige n'akagungu byariye. Uyu mwana ntabwo yari apfuye ku mugambi w'Imana, ahubwo hari habayeho kuriganwa kuri uyu mugore, kugira ngo ibintu Imana yari yakoze, kugira ngo ibintu Imana yari yamubwiye byose bipfabusa. Ahari yajya gushaka uyu mugabo witwa Elisa yaza ntamuzure, ntabwo byari kujya bite, ntabwo ari kongera kwizera Imana, kuko yatangiye amubaza ngo mbese ngewe hari ubwo nari nigeze musaba umwana w'umuhungu, ariko wowe ubwawe niwe wamanuriye umwana w'umuhungu, none kandi uwo mwana w'umuhungu ndamubonye none aranapfuye. Mbese ubu si bwo mbabaye kurushaho? Kuvuga ngo ikintu utari wabona ntabwo upfa no kumubona, nta nubwo kinakubabaza, ariko iyo wakibonye hanyuma kikagenda kirakubabaza. Ubwo rero ushobora kuba utarabuze uyu mwana, ariko ukabura ikindi kintu cy'umugisha, ukabura amahoro yawe, ukabura ubuzima, ukabura imibereho, ukabura uwo mwashakanye, ukabura abavandimwe, ukabura ababyeyi, ukabura abaturanyi, ukabura n'umuntu w'inshuti. Yewe ese njya mbona n'abo batereje cyamunara, burya nawe aba yatakaje ikintu gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo rero ushobora no gutakaza agakiza rero iyo ugatakaje utakaje ikintu gikomeye cyane. Ubwo rero ni ukuvuga ngo bya bintu ubona ko ari Imana yakoze, hari igihe bigeraho ukaba ubona ko bipfuye, ariko Yesu yaje arabizura. Haleluya! Iyo Yesu aje arabizura, dusenga isengesho bizura ibyacu. Ngo nuko rero angaha ku murongo ku gice cya 7 aravuga ngo Elisa aravuga ati nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka aravuze ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indego y'ifu y'ingenzi izagurwa shekeli 1, kandi indego 2 za sayiri nazo zizagurwa shekeli 1. Ariko umutware w'umwami yegamiraga asubiza uwo muntu w'Imana ati mbese naho Uwiteka yakingura amadirishya yo mu ijuru bene ibyo byabaho? Aramusubiza tuzabirebesha amaso ariko ntuzabiryaho. Urumva uyu mugabo amaje kubwira uyu mudamu ko amaje kumuzura, amaje kumuzurira umwana, yamubwiye ko hagiye gutera inzara, ndetse aranamubwira ati genda uhungire aho ushaka hose. Umugore asiga ibye, kandi Bibiliya hariya mu gice cya 4 hatubwira ko ngo yari umugore w'umukire, yari umugore udafite icyo abuze, ariko aremera arahunga. Nuko noneho arangije inzara iratera muri iki gihugu imyaka 7 iba myinshi, ngo abantu batangira kuryana, niko Bibiliya itubwira. Ku buryo ngo umwami yaje ngo asanga abagore 2, ngo umwe arimo agenda ngo hejuru y'inkike y'inzu, ngo noneho ngo aramubwira, ngo umugore aramuhamagara ngo aramubwira ati mwami wandengeye. Aramubaza ati mbese nakurengera nte? Njyewe nakurengera nte? Umugore aramubwira ati rero dore njye na mugenzi wanjye ejo inzara yaraturiye,
arambwira ati tuzane abana bacu, abana b'abahungu tubateke tubarye. Ati hanyuma arambwira ngo nimbanze nzane uwanjye tumurye. Ndamuzana turamuteka turamurya. None uyu munsi ndamubwiye ngo azane uwe, none uwe yamuhishe. Ngo umwami akibyumva ngo ahita azabiranwa n'uburakari, ngo rwose ngo ashishimura imyenda ye, ngo n'abantu bamurebaga ngo batoboresheje amaso y'umwuka ngo barareba ngo basanga yambaye ibigunira. Ngo noneho arangije ngo aravuga ati ndahiye Uwiteka Elisa ejo nageze iki gihe agifite ubuzima, Uwiteka azabimpore ndetse bikomeye cyane. Urumva ko Elisa yarahuye n'akaga gakomeye, kumva ko yahanuye ikintu nk'icyo gikomeye mu gihugu kikaba imyaka 7 kugera ubwo abantu baryana bakarya abana babo. Urumva ko cyari gikomeye. Umwami rero ntiyarebye uburemere bwa yanzara ngo avuga ati koko ibyo yahanuye nibyo, ahubwo yumvise ko inzara yatejwe na Elisa, aho kumenya ko inzara yatejwe n'Imana. Imana buriya hari icyo yari igiye kwigisha muri kiriya gihugu. Njye nabonye ko ishobora kuba yaragerageresheje abantu inzara kugira ngo bamenye uburyo umuntu wari we. Nuvuga ngo umuntu yageze mu kaga, umuntu yageze mu bikomeye atangira kuramira amagara ye. Kandi Bibiliya ikambwira ngo mbese umuntu ngo mbese umubyeyi yabasha kwibagirwa umwana yibyariye yiyonyereje ngo ntamugirire imbabazi? Ngo ibyo ngibyo byo byashoboka kuko ari abana b'abantu. Ngo ariko njyewe Uwiteka ngo ntabwo imbabazi zanjye zakuvaho. Ni ukuvuga ngo rero aba bantu kuko ari abantu byageze naho barya abana babo. Umuntu wageze aho arya umwana we nta kibatagukorera. Umuntu wakwanze cyangwa se umuntu wumvise ko ari bukizwe nuko yishe undi cyangwa abujije undi ubuzima cyangwa akamubuza amahoro, uwo muntu burya aba ari mubi. Aba bagore rero inzara yarabagerageje kugeza ubwo bariye abana babo. Abagore turi abantu bakunda abana ku rwego ntabasha gusobanura, ariko inzara yarabateye bagira ubwo noneho bavuga bati noneho turye n'abana. Ariko mu by'ukuri ahubwo ngewe numva ko abana nibo bari bakwiriye kurya ababyeyi babo kuko nibo babazanye ku isi. Ariko Imana kuko yari ije kugerageza bari abagore, itari ije kugerageza abana, yari ije kugerageza abantu bakuru, abagabo n'abagore, cyangwa se yari ije kugerageza abantu baciye akenge. Abana nibo bariwe, ntabwo hariwe abasaza n'abakecuru, nta nubwo hariwe abakuze, ahubwo nyine ngo abana barariwe muri icyo gihugu. Ngo abantu bararyana ariko bahera ku bana. Uru rubanza rero rwabaye rw'aba bagore babiri, bo bari bariye abana babo, bari bariye umwana w'umwe, undi ngo aramufata aramuhisha. Nuko rero umwami aravuga ati ndahiye Uwiteka Elisa nageza ejo nk'iki gihe, nageza nk'iki gihe akiri muzima, Uwiteka azabimpore ndetse cyane. Nuko rero ngo ahita afata umugaragu we ngo aramubwira ngo nagende i Samariya ajye gushakayo Elisa amuzane. Elisa rero akiri kumwe n'abantu b'Imana bari aho ngaho, ngo ahita yerekwa iby'umwami yibwiye n'intumwa atumye. Ngo noneho ahitamo ngo ahita abwira abantu avuga ati ntimubona uyu muntu umwami yohereje ngo aze kunyica? Ati nahagera mumufate mumufungirane, ngo kandi mukinge urugi murukomeze. Ngo kandi dore n'amaguru y'umwami aje amukurikiye. Akimara kuvuga iryo jambo uwo muntu aba arahageze. Akihagera rero Elisa, Imana ni nziza, iyo ariyo yakugerageje ibizana kurwanirira. Aho kugira ngo bakingirane wa muntu, Bibiliya yatubwiye ngo nuko Elisa yinjira mu mwuka wo guhanura. Arahanura aravuga ati dore rwose icyo umwami yashakaga, icyo Imana yashakaga kubona mu bantu yakibonye. Yabonye ko abantu nta rukundo bafite, yabonye ko nta mpuhwe, yabonye ko impuhwe zabo n'urukundo rwabo bigira aho bigarukira, baryanye. None rero Imana yunamuye icumu, aravuga ati ejo ku marembo y'i Samariya
indego y'ifu y'ingenzi izagura shekeri, mbese muri make shekeri imwe. Ni ukuvuga ngo ibiciro bizagabanuka, ibintu mbese bizaba ari nko kubitoragura. Nuko bakimara kumva iryo jambo, umutima w'umwami uracururuka. Imana rero yari irwaniriye Elisa mu buryo bukomeye cyane ku mwami. Hanyuma kuri uyu murongo wa 6 mu igice cya 8, kuko hariya mu gice cya 8 umurongo wa mbere twavuze ngo wa mugore yazuriraga umwana, duheruka amubwira ngo ahunge. Noneho rero ku murongo wa 6 cyangwa se ku wa 5 ho havuga ukuntu umwami Gehazi yari atangiye asobanura umwami, amubwira ati uriya muntu yari umuntu w'Imana, twakoranye umurimo w'Imana, dore hari n'umugore yahanuriye ko azabyara umwana w'umuhungu akuze bibaho, arangije amuhanurira n'iby'iyi nzara. Uwo mugore yarahunze. Ngo bakirimo kubiganira gutyo, arimo kumutekerereza izo nkuru z'ukuntu Imana ariyo yakoze biriya bintu, ngo nuko wa mugore nawe abaraje. Akihagera ngo Gehazi aramubwira ati, ngo aherako aravuga ati, nyagasani mwami, nguyu wa mugore umwana we Elisa yazuye. Umurongo wa 6 niho nashakaga. Nuko umwami abibaza uwo mugore, arabimubwira. Umwami aherako amuha umutwareho umuhesha, aravuga ati, mumugarurire ibye byose n'ibyo basaruye mu mirima ye byose, uhereye ku munsi yahaviriye ukageza ubu. Imana yacu ishimwe. Amen. Nuko rero umwami ahita amaje kumva imirimo Elisa yakoze, amaje kumva ibitangaza yakoreye uriya mugore, amaje kwiyumvira ubuhamya bwe. Ibintu bitubaho kugira ngo tuzatange ubuhamya. Ujye ubika ubuhamya neza ku buryo uzabutanga utagize ibindi wongera, utagize n'ibindi bintu ugabanyaho cyane. Nuko ngo amaje kuha umwami ubuhamya bw'ibyo Imana yamukoreye ikoresheje Elisa, ngo umwami ngo amuha umutwareho umuhesha. Mbese ni nko kumuha, hari abo tujya twumva ngo ni abahesha b'inkiko, akamuha umuhesha w'inkiko, akavuga ati ngenda umuhesha ibye asubire mu bye, ndetse n'ibyo basaruye kuva kuri uwo munsi yaviriye mu rugo iwe, munsi yaviriyeho agahunga imyaka 7 yose, ibyo basaruye mu mirima ye, ibyo bahinzemo, ibyo byungutse byose, ngo babimuhe uhereye ku munsi yahungiye kugeza kuri uyu munsi wa none agarukiyeho. Imana iyo ubanye nayo neza, ukitwara neza mu kigeragezo, ukahungira ku musozi Imana yaguhungishirijeho, ukayumvira, ukayizera, ukizera imirimo n'ibitangaza yagukoreye, Imana igiye kugusubiza ibyawe. Ibiguha bikubye inshuro nyinshi cyane, igushyiramo n'indishyi z'akababaro. Imana rero nishimwe cyane. Hari igihe waba wari umaze iminsi ubona utakaje ibintu, ubona waravuye mu byawe, ubona warahunze. Hari ukuntu tujya tuba impunzi mu byacu, tukaba impunzi mu migisha yacu. Umugore ashobora kuba impunzi mu rugo rwe, umwana ashobora kuba impunzi muri famiye, umuntu ashobora kuba impunzi mu itorero, umuntu ashobora kuba impunzi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kubera kunyagwa n'umwanzi cyangwa se kubera kugeragezwa n'Imana. Ariko ibi byose iyo Imana iri kumwe nawe, ikugomororera, igusubiza ibyawe wari waranyazwe, kandi nta gihombo wongera kubaho. Iguha imyaka, iguha ibingana n'igihe umaze mu bunyage, iguha ibingana n'igihe umaze mu mubabaro. Bya bindi byose wakabaye uvuga utahari mba narabibonye ku myaka 35, Imana ishobora kubiguha ugeze mu myaka 75, ikabiguha byose hatabuzemo na kimwe. Imana rero ishimwe. Imana ibampera umugisha, byari iryo jambo ry'Imana. Imana ibagomorera imigisha yanyu, ibagarura ibyanyu byanyazwe.
kandi bampera umugisha mwinshi, yumve gusenga no kwinginga kwanyu kandi ikomeze kubakorera ibitangaza bibereka ko naho ibyanyu byaba byarapfuye bizazuka, kandi bitariho Imana ibasha kubirema, kuko n'uyu mwana nawe ntiyari ariho, ariko Imana iramurema imuhuza n'uyu muryango wabo ugubwa neza. Murakoze rero, Yesu abampera umugisha mwinshi. Reka dusenge Imana dusengera muri iri jambo, kugira ngo nawe aho uri, niba hari ibyo wari waranyazwe, niba wari warahunze, niba hari ibyo wabonaga bipfapfana, niba hari ibyo wari waribagiwe, niba se hari ibyo wabonaga udafite, wizere Imana ishobora byose nyir'ububasha, ibasha kukuremera ibintu bundi bushya, ibasha kukuzurira ibyawe byapfuye, ibasha no kugusubiza ibyawe byanyazwe, ibyariwe n'abandi. Igihe cyose umaze mu bunyage, Imana yabiguha, ikaguha amahoro n'ihumure n'ituze mu mutima wawe. Imana yacu ishimwe cyane. Turagushimiye Mwami Imana, uri Imana ivuganye natwe mu ijambo. Ntiwigeze utererana uyu mubyeyi, uyu mugore yari yagukoreye, agikorera umurimo wawe ku bakozi bawe barimo bamamaza ubutumwa bwawe. Ni ukuri nawe ubibonye umugisha, mu mugisha wamuhaye rero, wamuhayemo umwana w'umuhungu, aranezerwa, bagira ishimwe rikomeye cyane. Wari ku gihe kigeze wa mwana arapfa, Uwiteka we ngo nanone uhita wohereza umukozi wawe kugira ngo amuzure. Imbaraga zawe zirarema, imbaraga zawe zirazura, imbaraga zawe zishyiraho, kandi imbaraga zawe zibeshaho, kandi imbaraga zawe Yesu ujya utugirira neza, ukatuburira, ukamenya ibigiye kubaho. Ni ukuri wahungishije uyu mwana, uhungisha n'uyu mubyeyi n'abo mu nzu ye, kugira ngo batazaryana. Akaga gakomeye Mwami uzajya ukadukiza mu izina rya Yesu. Ikigeragezo uzabona tutazashobora, Uwiteka ntukemere ko tukinyuramo, ahubwo ujye uduhungisha Mwami, utubere ubuhungiro, uduhungishe Yesu mu izina rya Yesu Kristo. Kandi mu gihe gikwiriye Mwami, ntuzemere ko dupfira mu buhungiro, ahubwo Yesu Kristo mwungeri mwiza, uzatugarure mu byacu tukihagera. Data mwiza, uzatuburanire ku ishyanga ritagira imbabazi, uzateze Mwami kugira ngo twongere tugororerwe, kugira ngo twongere tugarurirwe ibyacu byanyazwe. Amahoro twari twarabuze, ayo twaburiye muri iyi si, ayo twaburiye mu byacu, imigisha twari twaranyazwe, ibyambu byacu byari byarafashwe, Uwiteka ubifungure. Babuloni yari yaranyaze ibyacu, Uwiteka uyifungure mu izina rya Yesu Kristo. Ujye ubana natwe Mwami, ubane n'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, abari hirya no hino Mwami, n'abanyamahanga, Uwiteka ku isi hose. Iri jambo rikoresha icyo ritumye, rigira ububasha ku bantu bawe mu izina rya Yesu. Ribongerera imbaraga zo kongera kukwizera no kumenya yuko tukwizeye. Mwami Yesu, uzatugomorera ibyacu byari byaranyazwe kera, uzaduha amahoro yacu tukanezerwa. Urakoze rero Mwami, abarwayi ubakize, yewe Uwiteka Imana yacu, abari mu bibazo bitandukanye ubakize, abari mu bibazo byo gupfusha ubahumurize, Uwiteka ubabere inkomezi. Urakoze rero Mana, bana natwe kandi udufashe, itorero ryawe uryizirikeho. Kristo Yesu mwungeri mwiza, udukize igisebo n'igisuzuguriro Mwami, uzatugeze mu ijuru amahoro, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Urakoze, amen. Murakoze inshuti zacu hano Mbaraga z'Ubugingo, mudufashe gusharinga ubutumwa tubugeza kuri bagenzi bacu, kandi mukora subscribe, comment, kugira ngo tubone ko mudukurikiye. Imana ibampere umugisha. Murakoze.